Ntabwoba mfite. Meze neza, ndahumeka, ndatuje. Ndatekanye, ndatarama, bigakunda. Ndatengamaye, ntetse mu bwami bw’umutima mwiza w’umusore mwiza wanyihebeye. Ntabwoba mfite bwo kwitwa chch, bwo kwitwa cherie, chch, n’ayandi meza. Gutwarwa bugwate ngatura mu kato, ngahura n’umwami rukumbi nakunze, ngatura aho hantu biranyura cyane. Ntabwoba mfite bwo kujyanwa gitore gutura hatuje, akampa gahunda nkamwongera iyindi, tukemera twembi kubyarana abana, ubwo nkitwa mama, wakitwa papa. Nkabishima tugendana intambwe ku yindi, akana mu jisho turebana ko dukenga ikibaye, dukinga tugiye dutunzwe n'umwuka wabambaye rwiza. Mbega urukundo ngo rwogere rweme, mbega urw’iwacu ngo rwemeze benshi, mbega umushinga dushinze bashinyika bazajiginwa, mbega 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 urukundo. Ntabwoba mfite. Ngize ubwoba nanone. None ubu naba mukunda ntareba ntakenga, naba mutaka uko nguko uba atazi gukundana mba, naba murata mu bandi wo kangaya cyane, ubu nabigira nte bahu. Mfite ubwoba ko mbeshya agakunda, akabyera akabyereka abantu, akabyanga mureba, akabyemeza abandi agataha bukeye. Mfite ubwoba ko nshorekana za nkumi nziza zosanze gushaka, zishaka gusharama, zishengura cyane, twe twaje gushaka bo zashitse kera. Mfite ubwoba bagenzi ko yaba adakunze ibintunze, ko arambiwe ahubwo ibyo kwitwa umutipe no kwitwa rubeba, akarara ahabonye, amateka yatewe no kwirirwa atereta agataha atariyo, akararira agatama, ubanza muteye gutaguza ntera imitomati, chérie je t'aime, nanjye nti chérie je t'aime. Mfite ubwoba ko umunsi umwe nzoza akarenge, ngashyiramo agatenge nkagana ku murenge, nindaje mugenge ibi byinya ryenge, yo yanzanye bwenge ubwiza, ngasanga ari ntawe bahuje, kumbe wari yambye sihuma, yo yigize intama, nkayishima butama, yizanjya butinde. Buretse gato, mfite ubwoba mbabwire. Mfite ubwoba mbabwira, babaza abatipe bateye uko mwumva, nimugende mubicaze ahantu, mucoce amacenga, bacenga abakobwa, mubacengeze inama zo kwiga imishinga gihanga, bahange bahuza ubuhanga, nibashinga ingo zabo zizabe zishimira Imana, zishimwa n'abantu. Mfite ubwoba ko abumva ibi byanditswe nanjye bakeka ko ntacyo nashinja abakobwa, kumba ubwo nanjye nahereye hirya ejo nzagera hino. Hinga mbabwire ko abari basirimu usanga barasamaye, basangira isigara hazi uwo musore ushaka gutereta, ubwo ubusamba agasiba, bagasangira amasoni, ntasiga ubusugi. Mfite ubwoba ko abenshi basangira n'abo bakobwa bakundiye ikimero, bagacyura icyo ngicyo ntabyo gukenga ngo cyubake umumaro, ugasanga igitondo babyutse bashaka ngo umwari ubakwiye watojwe umuco. Bakumva se abandi bazabona abandi babana bakunje. Mfite ubwoba ko ibanga ndibwiye abakobwa batazi biturimo, bakambara intwaro bagatsinda babareshya bashima babeshya. Mfite ubwoba nanone ko naba ndutanze mbibwiye abatoti ibi byaje babita, bagatera iy'ibyanjye bakemera ibyabo batipe batinde. Gusa nanjye ubu ndumva nduhutse ubwo natuye nkavuga, ntabwoba mfite, ntabwoba. Carine Poet. Numbona usanyita umusizi, numenye usanyita igisigo.